byose mbanje kubasuhuza amahoro y'Uwiteka umwami Imana abanye namwe mwese aho muri. Amazina nitwa Imanishimwe Cesari, aba barizwa mu majyaruguru mu karere ka Musanze. Ndi umusore ndashima umwami Imana. Twihuse reka tuganire ku ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Turasoma igice cya 15 umurongo wa 21. Umutwe w'amagambo ari kutubwira ngo Yesu akiza umukobwa w'umunyakanani kazi. Yesu arahava ajya mu gihugu kitiro ni Sidoni. Umunyakanani kazi aturuka muri icyo gihugu arataka cyane ati, mwami mwene Dawidi mbabarira, umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. Ntiyagira icyo amusubiza, nuko abigishwa be baramwegera baramwinginga bati, musezerere kuko adutakira inyuma. Arabasubiza ati, sinatumiwe abandi keretse inama zazimiye so mu muryango wa Isirayeli. Nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, mwami ntabara. Aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Nawe ati, ni koko mwami, ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira ubwo buvuye ku meza ya banyirazo. Maze Yesu aramusubiza ati, mugore, kwizera kwawe ni kwinshi, bikubere uko ushaka. Umukobwa we aherako arakira. Dusomye amagambo menshi ariko tuvugaho mu mwanya mutoya. Dusomye inkuru z'umunyakanani kazi. Umunyakanani kazi ariko yari afite ikibazo kimukomereye cyane, cyamuteye igikomere ku mutima, igikomere cyari cyaraburiwe umuti mu boroheje n'abakomeye, bakire n'abakene, mu bize n'abatarize. Cyari cyaraburiwe umuti igikomere yari afite, ariko aza kumenya amakuru ya Yesu Kristo ngo ni mwene Dawidi. Amakuru amugeraho uko aramburira ikiganza ku barwayi bagakira, yarambura ikiganza ku babana n'ubumuga bagakira, yaramburira ibiganza ku bapfuye bakazuka, amwizera ataramubona. Bigeza hafata umwanzuro, aravuga ati, oya, ntabwo ngomba gukomeza kwicara gusa, ahubwo ni ngombwa ngo ngende mpure na Yesu Kristo. Hari ibibazo dufite bitasubizwa aho twicaye n'aho turi, ahubwo hari ibibazo dusubizwa ari uko twateye intambwe natwe Imana ikabona yuko tuyishatse ku manywa ndetse na nijoro, kabona yuko tuyisenze aya manywa tugasenga ijoro, tukazamuka ubutayu, tukazamuka imisozi. Mana yabereka avuga iti, mwana wanjye nkurikije uko wacatse nanjye ndaje ndi Uwiteka. Umubyeyi yaravuga ati, iki kibazo ntabwo ngomba gukomeza kwicara, ahubwo reka ntere intambwe ngende nibonanire na Yesu Kristo. Dusomye Bibiliya tubwira ngo yaraje, ntabwo Bibiliya itubwira iminsi yamaze mu nzira, ntabwo itubwira urugendo uko rungana yakoze, ariko yafashe urugendo ngo araza. Agira amahirwe ngo araza asanga umwami Yesu Kristo aho yari ari mu giterane, ariko ubwiriza bimeze neza. Mbaga nyamwinshi mugose ha ngo yaje ataka, aravuga ati, niwe, nta wundi kuvuga, nta wundi bashaga imbere naka kageni. Aravuga ati, yewe mwene Dawidi, aratabaza. Aravuga ati, yewe mwene Dawidi, reka mbabwire,
hari igihe umuntu asenga amasengesho ya bucece, ariko hari n'igihe n'umuntu asenga amasengesho yo gutaka no gutabaza. Uwari wowe wese uri gusenga ayo masengesho nimukamucira urubanza. Kizima cyo nuko abari gusenga nuko abari guhamagara Imana yaremye ijuru n'isi, yumvuze buhoro ariko nuvuze cyane. Buryo umuntu avuga cyane hari ikibi muteye, akanavuga buhoro hari impamvu. Ariko amasengesho yose umuntu asenga, amasengesho yose uzumva umuntu ari gusenga, ntugacimanza, ujye umwihorera aganire na uko yabishaye, aganire na uko yabishatse. Umubyeyi arataka aravuga ati mwene Dawidi ntaba ngo Yesu aramwihorera. Ati mwene Dawidi ndengera, Yesu aramwihorera. Arakomeza arataka ati yewe mwene Dawidi ntabara. Ngo bigeze aho abigishwa barahaguruka aravuga ati musezerere, kuko ari kudutakira inyuma. Izindi bibiliya ziravuga ngo ari kudusakuriza inyuma. Hari igihe umuntu asenga abantu bumve ko ari gusenga, hari igihe umuntu ataka abantu bumve ko ari gutaka, ahubwo bakumva ari gusakuza. Aravuga bati musezerere. Abigishwa bati sezerere uyu mubyeyi, ari kudutakira inyuma, ari kudusakuriza inyuma. Ariko reka mbabwize ukuri, bene data dufatanyije urugendo rujya mu ijuru. Uko uzasenga kose, uko uzagenda kose, uko turi mu uko twafashe urugendo rujya mu bwami bw'umuntu, harimo ibicantege byinshi, harimo ibicantege byinshi. Hari igihe uciwe intege nawe mukora n'umurimo, hari igihe uciwe intege nawe musengana, hari igihe wumvishe amajwi menshi ava mu matorero aho dusengera, ava mu magurupe mubo dusengana nabo. Ariko reka mbabwire, amajwi yose mwumva, amajwi yose twumvise, ariyo yose ndabinginze ngo ntagire amajwi muha agaciro, ahubwo mukomeze mutumbire Yesu gusa, mutegereze rizamuvamo, kuko niryo rizadukiza, niryo rizagukiza. Bati musezerere, ntiyita ku munabi, ntiyita ku munabi w'intumwa za Yesu Kristo zamubwiranye. Ahubwo aravuga ati onshaka ndamuzi, ni Kristo umwana w'Imana, mwene Dawidi niwe nshaka, kuko igikomere mfite ni ugomba kukinyomora. Yesu arakomeza arabwiriza, yamwitaho. Mujya arakomeza arataka ngo araza mwikubita imbere, afate mwene Dawidi ndengera. Yesu ni igitangaza. Ngo Yesu yaramurebye aravuga ati wumve Bisirayeli, nta kindi cyanzanye usibye intama zazimiye nazo zo mu muryango wa Isirayeli. Ahangaha iyo mpageze nshima Imana, harimo icyigisho gikomeye ku banyamahanga twebwe. Aravuga ati nta kindi cyanzanye, ni intama zazimiye nazo zo mu muryango wa Isirayeli. Agakiza twabonye abanyamahanga, munyemerere tugafate kandi tugakomeze. Ntabwo twari tugakwiye, ntabwo twari tugakwiye, ariko turashima Imana yemeye ko natwe katugeraho. Mana yo mu ijuru uhabwe icyubahiro. Yesu arakomeza arigisha, ariko umubyeyi arakomeza arataka ati mwene Dawidi ntabara. Yesu ngo mu mbaga nyamwinshi aravuga tumva mubyeyi nkubwira, namwe mwisiraheli mwumve. Ntabwo ari byiza kwenda ibyo kurya by'abantu ngo bijugunyire imbwa. Ijambo rikomeye cyane kandi riteye agahinda. None si Yesu yaratukanye? Yesu ntabwo yatukanye, ahubwo hano harimo icyigisho gikomeye kigomba kunyigisha njyewe nawe. Birashoboka kuba waza mu itorero, birashoboka kuba waza gutakira umuntu ari we waruzi yuko, ari we wari ufiteho, ari we wahangagaho ihumure, ari we wari wizeyeho ihumure, ihumure. Birashoboka ushobora kuza ugasanga pasiteri, ugasanga bishopu runaka, apotere runaka, ugasanga abashumba runaka, ukaba wari uzi yuko wari ubizeye yuko urabakuraho ihumure. Aho kuguhumuriza ahubwo bakagukomeretsa, bakagutera igikomere kirenze icyo wari ufite. Harimo icyigisho gikomeye Yesu yarashaka kutubwira twebwe ab'iki gihe. Ariko umubyeyi nawe aravuga ati uko wambwira kose mwigisha, mwene Dawidi, igikomere cyanjye ni wowe ugomba kucyomora. Reka mbabwire, wabwirwa nabi n'uwo utabiteganyagaho, ariko nshuti
tiza umusaraba twebwe dukomeze guhanga amaso Yesu Kristo irya nyuma rizamuturukamo iryo rizatwomora iryo rizakomora iryo rizagukiza kuko ni umunyebabe ni umunyembabazi amushaka n'umwete bazamubona azabiyereka ntiwite ku bikomere wahuye nabyo magambo ibyo bakuvuze ko bakuvuze ukari mazina bakwise hari abantu bari gucika intege akavuga ati uyu muntu umuhuriye usenga nawe akankora ibintu nk'ibi akambwirira ijambo umuntu unyoboye akatinyuka akambwirira ijambo kankomeretsa mbere naka kageni ni umuntu nawe yagukomeretsa ariko Yesu Kristo icyo arashaka kutubwira muri iki cyigisho kwari ukugira ngo atwereke neza yuko n'abakuyoboye bagukomeretsa n'abantu ariko tegereza komeza uhanga amaso Yesu irya nyuma rizamuvamo uwo nguwo rizakomora rizakwibagiza umubabaro rizakumara umubabaro rizakumara agahinda Yesu shimwe uhabwe icyubahiro mwene Dawidi umugore aravuga ati mwigisha uvuze ukuri si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo bigaburire imbwa avuga ati mwigisha gaburira abana barye yandi magambo gaburira abana barye mu gitondo n'abashyuhirize barye ariko mwigisha uzirikane yuko nubwo bimeze gutyo imbwa n'ikibwana cyayo mu yandi magambo niyo kintu yamubwiye uzirikane yuko imbwa n'ikibwana cyayo ku rubaraza turategereje kuko n'imbwa nazo zitungwa n'ubuvungukira ubwo buvuye ku meza yabashebuza cyangwa se yabanyirazo ijambo rikomeye ijambo riragenda rikubita ku mutima wa Yesu Kristo mwami wacu aravuga ati yemwe bisiraheli yemwe bisiraheli mbonye umubyeyi ufite kwizera aravuga ati yewe mubyeyi bikubere uko ushaka ubundi muzasoma bibiliya kandi bose Yesu arabwiraga ngo bibabere uko bizeye ariko Yesu aravuga ati mubyeyi oya ahubwo ku kibazo ufite bikubere uko ushaka igisubizo ushaka aba ari cyona waranyizeye utarambona uranyizera urankurikira utarambona wemera uranshakisha utarambona none rero nanjye nkubonye ukwizera kwawe kurahambaye bene data dukomeze twizera umwami wacu nubwo urugamba ruriho intambara ziriho ariko dukomeze kumwizera umwami wacu uko yari kera n'uyu munsi ni kwari imbaraga yakoresheje icyo gihe n'uyu munsi zirahari ngo arengere intore zitakira ku manywa na nijoro ntiwemere ko hari icyagusubiza inyuma ntiwemere ko amagambo yagusubiza inyuma ntiwemere ko ubukene bwagusubiza inyuma ntiwemere intambara zose ufite ko zagusubiza inyuma niwe ahubwo komeza uhanga amaso komeza umubwire amatwi yakumva ku manywa na nijoro kandi igisubizo azaguha ijambo azakubwira rizakomora rizaguhanagura amarira rizagukiza ibibazo intambara ufite ibigeragezo ufite aravuga ati mubyeyi bikubere uko ushaka ngo ako kanya umwana w'umukobwa yari afite dayimoni bamuvamo ngo umwana aba muzima izina ry'Imana rihimbazwe hari impamvu rero y'iri jambo si uwo mubyeyi w'icyo gihe ubwiwe ahubwo ni njyewe nawe iri jambo riziye komeza uhanga amaso Yesu kandi imyaka n'iminsi umaze umuhanze amaso yarakubonye imyaka n'iminsi umaze umubwira yarakumvise muri iki gitondo ijambo ry'Imana rero rije riravuze ngo rata kuko mwahunze akaramata ntimwajya mu bapfumu ntimwigire izindi mbaraga ntimwirwanya ntimwicira inzira murategereza ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo bikubere uko ushaka riratubwiye ngo bitubere uko twabishatse rata izina ry'Imana nirihimbazwe oya bibe uko ubishaka ku mugabo wawe rata ingo rata bibe uko ubishaka ku mudamu wawe
Bibu kubishaka izina ry'Imana rihimbazwe. Umuryango habe mu mahoro, bwumvikane n'ukundo rudasanzwe. Bibu kubishaka. Bibu kubishaka ubwenge mu bana. Rata bibe ukubishaka kuko warayitegereje. Erega warabikoreye ntago bipfuye kuza. Hari kimani rebyeho. Hengora bibe uko ubishaka. Ha izina ry'Imana nirihimbazwe. Izina ry'Imana nirishirwe hejuru. Niwe ubwiwe muri iki gitondo. Niwe ubwiwe kuri uyu munsi. Niwe ubwiwe kuri uyu munsi. Bikubera uko ushaka kuko nawe warihanganye. Abandi bari gushakishiriza ubuzima, imibereho, gukira kw'indwara zabo, mu bapfumu no mu bakonikoni. Ariko wehoho ukomeje kuyihanga amaso. Bikubera uko ushaka. Izina ry'Imana nirihimbazwe. Munyemerere rero mbasengere. Uwiteka muremye ijuru n'isi. Imana ishobora byose, Imana isumba byose. Abantu bumvishije iri jambo, ni wowe ubabwiye. Ingo rata, ubonye uko nabo barwanye, ubonye imisozi bazamutse, ubonye ibibaya batambitse, urebye ubunyereri bahuye nabwo, ariko bakomeza kuguhanga amaso, bakomeza kukwizera no kukwiringira. Rata, nawe bigukubise ku mutima, uravuze uti rata, abana banjye, bibabere uko mubishaka, ibisubizo bize nk'uko mubishaka. Niweho kandi iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Iri jambo rero ubwiye ubu bwoko bwawe, uyu munsi wa none, ndakwinginze ngo rata, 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 rireme, rireme, rireme. Ibyapfuye bizuke ku bwoko bwawe, ibyasenyutse byongere byubakwe. Bakubone rata, bakubone ku manywa, bakubone nijoro, bakubone ku bagabo babo, bakubone ku bana babo, bakubone ku babyeyi babo, bakubone ku badamu babo, bakubone mu ngendo bagenda amajya n'amaza, bakubone rata mu manza, bakubone mu madeni, bakubone mu bushomeri, mu bukene, bakubone rata. Ubatabara, wowe ubwawe ubarengera. Ndasengera buno bwoko burindira ubugingo ndetse n'umubiri, kandi ukomeza ubambika imbaraga. Ubwoko bwawe ubwambika imbaraga, uzaburinde kugwa no gusubira inyuma, ahubwo bakomeza guhanga amaso, kandi ubambika imbaraga, bakomeze baneshe icyitwa umubiri na shitani, baneshe ibyaha n'ibisa nabyo, bahore bakandagira inzoka ndetse na sikorupiyo. Izina ry'Uwiteka Umwami Imana nirihimbazwe. Tugufite nta wundi murengezi itwifuza. Akira kino gitambo, ubagirire neza aho bagiye kwirirwa, bwoko bwaho bugiye kwirirwa ubugirire neza. Mbabazi no kugirirwa neza nawe, bibome iteka ryose. Kandi uyu munsi bayemerwe amashimwe akomeye n'Uwiteka Umwami Imana. Urakoze kubyumvise Uwiteka, urakoze kubikoza data. Nanjye nsenza nizeye kubikoreye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen, amen. Murakoze. Uwiteka abahe umugisha utagabanije. Mugire umunsi mwiza.